Ako ntibyagenda banyana hano bashaka ariko nta kibazo yagize ajya Imana igira icyo nkorera wenda simbizi. Saa yine n'igice bishyira saa tanu z'amanywa nibwo inzego z'umutekano zirimo abanyerondo n'umukuru w'umudugudu wa Zuba mu kagari ka Nyarurama mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro batare muri yombi ugira inshuti Francois. Bikekwa ko ngo yatorotse tariki 11 z'ukwa gatandatu amaze gutemagura umugore we Nakure Jeanne kubw'amahirwe ntaze kuhatakariza ubuzima. Ntakiruta Imana Valensi umukuru w'uyu mudugudu wa Zuba yatangaje uko uyu mugabo yasize atemaga uyu mugore we ngo nubwo atahise atakariza ubuzima ngo none akaba afatiwe mu murenge wa Nyamirambo aho yari arimo gukora akazi k'izamu. Yaramutemye mu mutwe kabiri no ku kaguru ariko badresinze ukaguru ko ntibyari bikona ariko abandi baradoze ku itariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu twahamagawe n'umuturage ko hari umuntu utemye. Twese tuhagera ni hafi y'aho dutuye dusanga umuntu arimo aravirirana atemwe n'umugabo we uriya yitwa Nakure Jeanne umugore we bari bamushyira mu mudugudu wacu babaga muri Rugarama hariya mu murenge wa Nyamirambo. Ubwo uyu Nshuti Francois yahise atoroka ariko tumenya ko muri iyi minsi guhera ejo yatangiye kuza yatokeye muri Nyamirambo. Ubwo nibwo na bimenda agenda ndamufata ariko ngo bari bapfuye ngo utuntu tw'amafaranga ngo y'imicanga sinzi. Amakuru nawe na mutwara Sibo ni uko nta makimbirane basanzwe bagirana cyane ko bamaze ukwezi kumwe bimukiye mu mudugudu wacu. Ubutumwa twaha abaturage nk'uko n'ubundi aribo baduhamagaye badutabaza ni uko umuri muturage yaba ijisho rya mugenzi we tugafatanya nk'uko nabo twafatanya no kugeza ubu kwa muganga ari nabo badufashe kuduha amakuru kugira ngo dushobore gushyikira uyu wari wakoze iki cyaha. Ugira inshuti Francois wagirizwa gutemagura umugore we we ahakana ibyo ashinjwa n'inzego z'umutekano ndetse n'uyu mukuru w'umudugudu ahubwo agavuga ko ngo ababazwa n'uko yashatse umugore we atazi ko ari indaya akunda no kwigira mu tubari agasinda ngo akaza kubimenya ari uko babyaranye imbyaro esheshatu baka mu karere ka Huye majyepfo. Niki cyaguteye gutema umugore wawe kuri ubu bwo ufashwe ute? Yewe ntago nigeze nkorera iyo kosa ahubwo we yari yaraye mu kabari ubwo rero ntashye sanganye n'undi mudamu bitanya Bade ubwo rero biba ngombwa ko avuga ko namutemye ariko ntago nabiteye kuko iyo umuntu atemye umuntu arapfa ntago nigeze mutema ntago tubana neza ariko ngiye nkagerageza kwihangana tugeranye imbyaro esheshatu umwe yarapfuye ariho batanu nditwara neza mu buryo bwose sinjyandwana sinjyanyagara ariko nyine madamu nawe ukabona ko atayishimiye sinzi ukuntu byagenze niba yarampaze simbizi wenda ariko cyakora nyine ariwe guhabwa k'umuntu hari igihe madamu yaba yarampaze iyo simbimenye nakomeje kugenda nitwara neza muri izo mbyaro zose madamu arara mu kabari umusinzi rwose ahantu amafaranga nkayamuha sinywa inzoga buri munsi nyoni inzoga kuri gahunda sinzi ibyiwe ntabwo mbizi namushatse nzi ko atari indaya buraya bunyeretse nyuma ariko ikintu dupfa cya mbere ni uko arara mu kabari ukarara mu kabari ako ntibyagenda banyana hano bashaka ariko nta kibazo yagize ajya Imana igira icyo nkorera wenda simbizi. Ku ruhande rw'abaturage bavuga ko amakimbirane yo mu rugo akomeje gufata indi ntera ngo ahanini bituruka ku kuba abagabo badatanga iposho ngo ahubwo iby'ubusinzi n'uburaya abagabo bakabigereka ku bagore bashatse. Mugabo arajya mu kabari umugore yaza yamubaza iposho ati ntayo mu gihe umugore atangiye avuga ati umuhini wawe uriye nta kindi kibazo gihari ubwo ubuyobozi bw'inzego zo hasi bujye bumanuka burebe ibibazo bibera mu ngo kuko abagore bamerewe nabi. Umugore mumerewe nabi tumerewe nabi nose nta wundi wumvise ngo wishe umugore aba umwana n'umugore umwe hariya hirya iriya mba ngari hehe nabyumvise mu gitondo nabyumvise he nabyumvise hano babivuga no kuri radiyo ngo ngo ikima tamaze nanjye ndi umugenzi unyuze hano kuko nta haruguru iriya mu gasharu nabo batahantu hirya nanjye mbibonye gutya mbonye abantu bashukamirije nanjye nza kureba ariko ku buryo n'umudamu mubonye afite igikomere ndakurikira nakunze no gukurikirana mbaza buri mwe wese uyu mugabo ko mu mucaza aha habaye iki bati yatemye umugore. Ubwo rero ibyinshi cyane bizi mu mutwara Sibo na mudugudu wahatuye nge ntago nabasha kubimenya ubona amakimbirane hagati y'abashakanye
atari ikibazo gikomeye kirahari gikomeye bitewe nuko buriya nibyo yavuze by'uburaya byo kurara mu kabari ntago uko nitegereje umugore mbonye atanabikora ndi umuntu mukuru ugomba kumubisobanukirwa ikintu yibaje no mukabara kanwa ko kacupa kamwe wenda kamurinda stress ariko ndumva kurara mu kabari uko mwitegereje atashobora ko harara umugore wenda barafitanye amakimbirane asanzwe ariko mbonye umugore atari umugore wo kurara mu kabari ntago twigeze tugira amahirwe yo gucirgera na kure Jane bikeko ko yatemaguwe n'umugabo we kuko inzego z'umutekano zirimo abanyeronde ndetse n'uyu mukuru w'umudugudu bari bamusabye kagomba kujya ku murenge wa Kigarama gukikiriza ikirego ribu mu gihe nabo bari barindiriye imodoka y'isuku n'umutekano y'umurenge kugira ngo abe yagezwa mu maboko y'urwego rw'ubugenza cya ribu kuko aho twamusanze ari ku kazu gakorerwamo n'irondo ahazwi nk'irondo post uyu mukuru w'umudugudu yaboneyeho gusaba turaje kuzajya batangira amakuru kugiye ku ngo zibanye mu makimbirane bityo ngo bakaba baganirizwa nka kimwe mu bizagabanya impfu za hato na hato zikunze kugaragara hagati y'abashakanye. BTN TV mu kagari ka Nyarurama mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. N'abaturage batuye mu karere ka Gicumbi bakoresha umuhanda w'igitaka uca Rutare rwa Miko ugakomeza mu murenge wa Bukure bavuga ko uyu muhanda wangiritse bityo kubona uko bafata ibicuruzwa byabo bayi babigeze mu mujyi wa Kigali bibagora ndetse n'ibinyabiziga byabo bihangirikira n'imigenderanire hagati y'imirenge ndetse n'indi ari ngora bahizi nk'uko babigarukaho bitubangamira ntago tubona ukuntu tugeze ibiribwa ku masoko imvura yaguye ntago twabona ukuntu tugenda n'imodoka zigenda nta gare ryatambuka mwanze ko imvura yaguye tupfa abantu bakagenda ari gukandagira mu mazi ni byinshi mpanga igare ngiye ryamara gapfa moteraje n'imodoka zirapfira aho tuzakarebera hejuru hano nta uca barabatura ahubwo n'abantu bakagenda mu kabari ka mugo umuhanda ikintu wangiriza ni imigenderanire ku muhanda uragendwa ipi hari amahoteli kimodoka ngufi urabona ko itabasha kunyuramo hariya muhandi kintu keneye nuko akarere ka utekerezaho bagasibura aya marigori bagashyiramo ibirara amazi akabasha kunyura mu nzira zayo bakongeramo ratrite mu gihe cyo gushyiramo kabure mu kitaragera ariko ibinyabiziga bikabasha kugenda urabona ufite nk'ikinyabiziga kigufiya kikanyuramo mwari amazi akajya muri karibirateri akajya muri shapoma kinyabiziga cyapfira ngira ngo nk'iki kiraro kukinyuraho kinyereye gatoya ubuzima bw'umuturage bwahera to amagare urabona ko kwanyura ari ikibazo ariko kenshi muhanda ugira ikibazo ari uko imvura yaguye mu gihe cy'imvura nicyo niho haba mu kibazo aba baturage bakomeza bifuza ko uyu muhanda wakorwa ngo dore ko mu gihe cy'imvura ubuzima buba busa nk'ubuhagaze nk'uko babivuga bakaduhaye gufasha bakora uyu muhanda tukayatubona ukuntu tugemurana n'abari Kigali bashoboye kuba bahinga mwatuvugana bakabadushyiramo umwe na bakoshyemo akarere wenda bakabugeza hejuru ku ruhande rwa Nzabonima Emmanuel umuyobozi w'aka karere ka Gicumbi avuga ko iki kibazo n'ubundi akizi uyu muhanda nawe akunda kuwucamo gusa bakomeza kugenda bakora ubuvugizi ikindi kandi ngo bagiye kureba ukuntu bawusana ibiraro bikaba byakorwa neza ndetse n'amarigori ku buryo uyu muhanda utazongera guteza ikibazo byose ni kuko ibinogo cyangwa se ukomeze turabizi ariko nanone dukora ibyo byose dukora mu ibyo abaturage badusaba bishingira ku bushobozi waba uhari rero sinababwira akanya ngo umwaka utaha tuzawukora cyane ko turi mu ngengo y'imari hari indi mihanda twari twabonye yenda yapfa yakitabwaho ndavuga mu buryo bwo korora bushya ariko nanone tukanababwira ko hari gahunda ziba zihari zifashwamo na leta zirimo gushyiramo gahunda z'abayikora mu buryo bwo kwimenteninga cyangwa se kuyisana ku buryo bw'imibiri bakora buri munsi ku munsi ndavuga nk'abasiba ibinogo abakora inzira z'amazi rero hari amafaranga duhabwa adufasha mu gukora iyo mirimo kumva rero uriya muhanda wa Bukure twazakoresha ubwo buryo aba baturage bakomeza kuvuga ko uyu muhanda kuba udakoze bibateza igihombo dore ko akenshi aborozi kugira ngo bageze amata yabo ku ikaragiro ngo bibagora ariho bahera basaba kuba uyu muhanda watunganywa kugira ngo nabo babe babasha kwiteza imbere nta mbogamizi bahuye nazo
Njendi Shahami Iradukunda mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda.